ntekereza yuko uyu munsi wa none mbonye wenda endurance physique maze kuza kuko abonye mutoza kirisha ikipe ya kabiri ntekereza yuko nabyo harimo solution ndatekereza yuko wenda dukwiriye kugira igihe cyo kubona ikipe yacu 11 ibanza ariko mbonye mu byukuri harimo bice ya gusa n'ukora 11 babanza mu no guhuza umukino ariko urareba ugasanga côté physique yo ashobora kuba arakoze akazi gahagije nta kibazo ngiye ntekereza mbifiteho nta nagite byose ni slow by slow no kubaka progressive so ndatekereza yuko championat zajya kugira ku ndumbye mu kintu tufite ku itariki 20 akima kugeza twatumaze kubona le 11 kibuje president uba mu ikipe umunsi ku munsi ayikurikirana umwitozo match abakinnyi bashya baje muri ekipe uri kwabona gute nabo ndi buvuge cyane ku bakinnyi bamwe mpointa ku muntu umwe ndagerageza kuvuga ku bakinnyi muri rusange bose urabona yuko barimo baradukta ku mitoreze y'umutoza yes abanyamahanga ku banyamahanga biraterwa harimo baje nyuma bagomba gufata kumenya kugira time yo kwa doctor physically technically n'ibindi nk'ibyo ntekereza yuko byose it's a matter of time ntekereza ko iyi kalendari ntabwo ari mbi kuri twebwe ntekereza yuko burya gutangira imikino hafi ne ukinira mu rugo ukina n'amakipe utekereza yuko atari mu rwego rurengeje wenda urwurimo ntekereza yuko atari bibi nta make nimwe yoroha muri zose ariko ntekereza yuko gutangira mu rugo utakoze urugendo ndatekereza ko bigabanya pressure hanyuma imikino kwishyura zitandukanye n'imikino ibanza ni byiza cyangwa nta kibazo kirimo byose uko byagenda kose ubundi nta n'impamvu yo kuvanga umusubiremo uko byari bimeze ntekereza ko undi muri karandiriye nyayo nzi muri standard ntabwo biriya bibaho ariko uko babikoze ubu ngubu ntekereza ko ari byo yes uhagarariye abahomenta hakorwa ikiganiro n'iki gihe icyo ntekereza ubu kugeza uno munsi icyo tugomba gukora ni ugushyira imbaraga hamwe kugira ngo ari staff technique ari abakinnyi tubahe imbaraga ubu kiba gisabwa nta kindi ni imbaraga z'amafaranga imbaraga z'amafaranga zahoze ziva harava iwacu mbaho mentegre harava mu bafatanyabikorwa bacu batandukanye bari mu mujyi wa Kigali ntekereza yuko yego si menshi ariko uburyo tuyajeramo bizatuma tugera kuri byinshi urubambye icyo mbabwira kugeza uno munsi nta rwitwaza mufite ni mukanda akanyenyeri uko ubishoboye 182 8 1 00 55 67 akadirisha mukore igikwiriye kuba wo mentegre rero twebwe ni murebe ku rubuga ruduhuza dutangire dukora akazi kuko biradusaba byibuze yuko dutangira tuzi ko dufite prime za match 5 zose ko tugomba kuzitsinda yes thank you